kuganira ijambo ry'Imana dusanga muri Yobu ibice bya 36 ku murongo wa 32 hari amagambo meza ahanditse agira ati ihisha umurabyo mu maboko yayo maze ikawutegekera guhamya intego. Tugiye kuvuga ku kintu bita intego. Ijambo ravuze ngo Imana nyir'ububasha, Imana nyir'ubushobozi, Imana data twese, ivuga bikaba, yategeka bigakomera, umuremyi w'ijuru n'isi, Imana nyir'ubushobozi. Ijambo mva icyo rivuze, ravuze ngo ihisha umurabyo mu maboko yayo, yawurekura ikawutegekera guhamya intego. Imana ishimwe cyane. Imana nyir'ubushobozi, Imana nyir'ububasha, Imana nyir'imbaraga, Imana nyir'ibyaremwe byose. Ijambo riravuze ngo ihisha umurabyo mu maboko yayo, yawurekura ikawutegekera guhamya intego. Tugiye kuganira ku kintu bita intego. Intego mu buzima, intego mu mibereho, intego mu buzima bw'umwana w'umuntu. Ijambo riravuze ngo Imana nyir'ijuru iri mu ijuru ihisha umurabyo mu maboko yayo, yawurekura ikawutegekera guhamya intego. Imana nihusha. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, si n'umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyavuye mu kanwa kayo ikabivuga, ndetse no kubikora izabikora. Bivuze iki? Nihusha, ntibeshya, ntiyicuza. Imana ifite ubushobozi bwo gusohoza icyo yakubwiye kuko ibifitiye ububasha. Umva icyo ijambo rivuze rero, ngo ihisha umurabyo mu maboko yayo, yawurekura ikawutegekera guhamya intego. Reka duse nk'abantu baganira. Ni bingahe wagerageje gushaka gukora ariko bikarangira uhushije intego? Wambaza uti se umuntu ahusha intego gute? Reka mbikwereke. Iyo ugiye mu ishuri uba ufite intego yo gusoza amasomo. Iyo rero ugezeyo ukabura minerivare cyangwa ukarwara cyangwa se ukabura uwagusapotingaga ishuri ukarivamo, uhushije intego. Niki cyihishe inyuma yo kugira ngo uhushe intego? Ni imbaraga z'umubiri. Icya kabiri, ushobora kujya muri sector ya business ukavuga ngo ngiye gucuruza kugira ngo nanjye ntere imbere, ukarangura nk'uko abandi barangura, ndetse hari imiryango irenga 20 cyangwa 8 cyangwa se 10 n'ingahe. Abandi bagakomeza bagacuruza bakunguka, we wacu ibyo waranguye ugahomba. Bivuze iki? Wahushije intego. Washakaga gucuruza ngo wunguke utere imbere, none ibyo washakaga gukora biranze. Bivuze iki? Uhushije intego. Ijambo imva icyo rivuze rero, ngo ihisha umurabyo mu maboko yawurekura ikawutegekera guhamya intego. Itarabona sive grema. Imana igushoboze guhamya intego muvandimwe. Hari ibintu byinshi byagiye bituma uhusha intego. Mu buzima busanzwe wagerageje ukora cyane, ariko kugira ngo utere imbere nk'abandi biranga, wahushije intego. Waraye amajoro wishakamo ubushobozi, ariko birangira uyu munsi uruku nguku. Bivuze iki? Wagiye uhusha intego ibintu byinshi. Washatse gukora cyane, uhusha intego. Washatse gucuruza cyane, uhusha intego. Washatse kujya muri sector runaka zitandukanye kugira ngo ugire amagara mazima, ariko uhusha intego. Bivuze iki rero? Hari imbaraga zishaka gutuma uhusha intego. Imana yakuremeye kugira ngo ugire amagara mazima, ube muzima, wishime, ugubwe neza, ariko ukikanga ugasanga ibyo uhangana nabyo ni imbaraga zirimo biri hasi hejuru. Mu yandi magambo, ubuzima bwawe burimo burahusha intego. Intego yo kubaho ni ukubaho neza, usingiza Imana, uhimbaza Imana. Umva rero ikindi kintu gikomeye. Hari igihe ushobora guhaguruka ukajya kurangura, ugafata ndetse ugafata n'amafaranga kuri banki cyangwa se inguzanyo. Ushobora kuguza kuri banki cyangwa kuguza mu bantu, uzi neza kuzaba ibyo ugiye gucuruza uzunguka, ukabasubiza amafaranga yabo, ukiteza imbere, kandi nabo bakakugiriraho umugisha. Ariko ugasanga ibyo uguze cyangwa se ibyo ugiyemo bihise binyura mu myanya y'intoki. Bivuze iki? Habayemo guhusha intego. Niki kirimo gituma uhusha intego? Ndagira ngo kugira ngo ubyumve neza, niki gituma uhusha intego? Ni imbaraga za Satani. Satani ni ukuvuga ngo ni umwuka. Aza bucece akinjira mu byo ukora, bikayongobera cyangwa se bikagenda utazi uburyo bigiye, bigasa nkaho bishonga. Izi mbaraga rero kugira ngo zineshe, ijambo ry'Imana rirambwira muri Yobu ngo iyuzuza n'Imana ngo ubone amahoro, ngo nibwo ibyiza
bizakuzaho. Ni ukuvuga ngo ibintu dukeneye mu buzima ni ibyiza, ariko niki gituma bitatugeraho? Ni uko hagati yacu n'Imana harimo gap. Ni iki? Ni ukuvuga ngo Imana ntabwo ibasha, cyangwa se umutima wawe ntabwo ibasha kuwukontorora wose. Ni ukuvuga ngo iragukunda, ariko ugasanga ufitemo nk'akangononwa. Ubyumve neza. Ijambo rivuga none ngo iyuzuze nayo ubona amahoro, ngo nibwo ibyiza bizakuzaho. Imana niba mu ruhande rwawe uzahamya intego. Bazakuroga ntibizakunda, bazagutega imitego izafata ubusa, bazakwanga bizafata ubusa, bazakugambanira ibyo bakugambanishirishije ni ukuvuga ngo usanga ubikuye mu icyubahiro, bazifuza gupfa uzababanaho. Kubera iki? Ni ukuvuga ngo mu ruhande rwawe uri kumwe n'Imana, mu ruhande rwawe ni ukuvuga ngo uri kumwe n'Imana. Ijambo ry'Imana ritubwira iki? Irambwira ngo niba Imana iri mu ruhande rwawe, ngo mubisha wacu yabarinde. Wita umwanya ku bintu n'abantu, wita umwanya ku bintu n'abantu, ahubwo tumwanya mu gushaka Imana, tumwanya mu kwiyuza n'Imana, tumwanya kugira ngo ubuzima bwawe burangurize mu Mana. Imana iguhe umugisha muvandimwe. Shalom shalom.